ikaze kuri Eutech Studio, nongeye kugusuhuza kandi nkwifuriza ibihe byiza uri hose, waba uri mu kazi cyangwa uri ahandi hantu. Banje kugusuhuza mu izina rya bagenzi banjye. Uyu munsi rero nkaba ngiye kukwereka uburyo ushobora gukopiya nimero uzikura kuri email cyangwa se uzikura kuri simukadi biterwa naho ushaka kuzijyana. Ngira ngo duherukana muri video nkwereka uburyo ushobora kubika nimero ya contact y'umuntu, ukayibika kuri email wumva ushaka, yaba ari kuri phone cyangwa se n'ahandi runaka, mu gihe simukadi yawe yuzuye. Icyo gihe rero duherukana muri video nyine ari byo nkwereka. Ubu ngubu nkaba ngiye kukwereka muri iyi video nanone uburyo ushobora gukopiya contact uzikura kuri ya simukadi cyangwa se ya email, aho ushaka hose uzijyanayo. Ndagira ngo tujyane 5 kuri 5 kugira ngo nkwereke uburyo ushobora gukopiya iyo contact. Dore ubundi iyi niyo application ushobora gukoresha. Ngira ngo murayizi, ni application umenyereye cyane, urayimenyereye cyane. Dore ngiyi hano hejuru, tuzaza tuyikandeho. Tumara kuyikandaho tuzaza dukande kuri turiya tudomo 3 tungu tungira ngo tureba. Tumara kudukandaho bazatuzanira ahantu hameze gutya. Hari aho uzasanga email, uhasange phone contact, uhasange MTN ya mbere n'iya kabiri. Ikindi uzasanga hasi hari ikimenyetso cya setting hano hasi, ngira ngo urimo kuhareba aho. Hano hasi ngira ngo wahabonye. Tuzaza dukande hano hantu ha setting, ubundi batujyane kuri aya magambo akurikira. Dufite icyo bita my info account, default account for new contact. Iyi niyo email yemejwemo. Contact to display na sort by na name format na phonetic name na import or export na blocked numbers na about to contact. Ikintu rero tuzaza duhitemo icyo bita import or export. Dore ngiki tari ngaha, ni rino jambo. Ayo magambo import or export ni kwa gusohora cyangwa se kwa gufata contact uyikura hamwe uyijyana ahandi, cyangwa se kuba ufashe contact uyikura kuri email cyangwa se uyijyana kuri phone, cyangwa se uyivana kuri phone cyangwa se uyijyana kuri simukadi cyangwa se kuri email. Byose birashoboka, nta kidashoboka. Pfa kuba wowe wabonye uko ubikora, ni ibintu bitagoye cyane. Ugaza ugakanda hano bakakuzanira icyo hano urabona iyi heading iravuga ngo copy contact from urabona ko ari ya import. Contact from ziravaye rero. Izi contact tugiye kuzikura kuri email twumva dushaka, wenda twumva dukenera guhitamo, turaza duhitemo iyi email. Murabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Uraza numara kuyihitamo
urakanda iyi ya next, iyi next. Iyo ukanze next, ya email twahisemo ngira ngo murayibuka, twanayibonye iyi email, dore iyi ngiyi twahisemo, iyi email iyi yanditseho 1994, urakanda next. Numara gukanda next, barakujyana ku zindi email. Urabona ko zari email zigeze muri 5, ariko imwe yavuyemo kuko ariyo tugiye gukuraho contact ziriho, tukazijyana kuri email twumva dushaka guhitamo muri izi ngizi. Twahitamo MTN ya mbere, twahitamo MTN ya kabiri, twahitamo phone contact, twahitamo indi email twumva dushaka. Wabajyana kuri internal memory, wabajyana kuri external memory, aho wumva ushaka birakunda. Impamvu mba nkubwira gutya nuko mba nzi neza ko izo contact tuba twumva ko tutagikeneye ya email, kandi tuzi ko izo contact ariho ziri. Tuzabanza dukopiye, nitumara gukopiya izo contact tuzazijyane ku yindi email. Ushobora kuba ukreatinze cyangwa se uhise ukreya iyindi email, cyangwa se uburyo nahitamo kurema iyindi email. Uremye iyindi email, urayiremye, hari iyindi email wenda wumvaga ikubangamiye cyangwa se wumva utashakaga ko wakongera kuyitunga, kugira ngo ubanze kuyisiba, nuko tuzabanza tuvaneho ziriya contact. Nitumara kuzikuraho, tuzaza tuzishyire kuri ya email creatinze cyangwa se twaremye. Nitumara kuzishyiraho, icyo gihe ya email tuzagenda tuyikuremo, tuyimovinge, ubundi dusigarane bantu. Urumva ko ntabwo ari ibintu bigoye cyane. Ni cya gihe uba ufite ikibazo cy'uko ufite abantu kuri email ushaka kubashyira ku yindi email. Ni ibintu byoroshye cyane. Wafata abantu bari kuri simukadi. Ikindi, kuri simukadi ushobora kuba simukadi udashaka kuyitunga, abantu ushaka ko bajya kuri email, ukaza ugaselecta nuza ugahitamo wa murongo wumva udashaka gukenera, cyangwa se uba uruye ku wundi muntu. Iyo email, izo contact ziri kuri simukadi ukazikuraho ukazishyira kuri email, kuko tuzi ko email burya ikenerwa. Aho ugeze hose email urayikenera. Ushobora kugenda ukayemeza muri telefone ya runaka, nta telefone wenda witwaje, ukabwira umuntu akagutiza telefone ugashyiramo email uwo mwanya wayishyiramo. Wenda tuvuge ugeze ahantu, hari contact ushaka, hari nimero ushaka, wenda tuvuge ugeze mu mujyi i Kigali, ubuze nimero ya runaka, uhise ugira ikibazo, uhise ubura nimero ya runaka kandi uyifite kuri email. Kuba uzi password ya email biragufasha cyane. Burya ni byiza kuba wagira ahantu wandika password ya email nimba udashaka kuyifata mu mutwe. Ariko ubutaha nzabereka ikizakurikiraho, video zakurikiraho, nzabereka uburyo ushobora kuri coveringa ya password. Ushobora kuyibona, uburyo ushobora kuyibona warayibagiwe. Ni ibintu byoroshye cyane, kuko biragufasha. Kwa kundi ugeze wenda mu mujyi, ugeze mu mujyi contact y'umuntu utuye mu mujyi, ugize ikibazo, ubuze ukuntu muhamagara, uzagenda ufate ya email yawe, urayizi mu mutwe na password urayizi, uyiloginge in muri telefone ya runaka agutize. Nurangiza kuyireba, uzinjira ahantu hari contact, hahandi naberetse nyine hari uturongo 3. Numara kuhinjira, bazakwereka email y'umuntu watiye telefone,
bakwereke na email winjijemo. Uzahitamo email yawe aba ariyo ukirika wemezemo kugira ngo uze kubona za contact zawe. Niwinjiramo rero nta kindi uzakora, uzaza urebe ya contact uyikoporora ahantu iyo nimero, ubundi uyandike ku gapapuro. Mu gihe udafite telefone, hari igihe uba ufite telefone gatoya ariko nta udafite ukuntu nyine wayibona ushaka guhita uyihamagara. Rero biba bisaba kugira ngo uloginge in muri telefone cyangwa se muri machine. No muri machine urayibona pfa kuba winjijemo email, contact urazibona. Hano rero biragufasha kuba wagera uko wenda uyaranja wowe ubwawe. Ikintu rero tuzaza, dore hano bari kutubwira ngo copy ya contact tu kuri email. Za email cyangwa za email twari twahisemo email, dukuraho contact tukayijyana ku yindi email. Hano rero icyo batweretse ko za contact twakopiye tugiye kuzijyana ku yindi email. Hano naho tugiye kuyijyana, tugiye kwemeza ahantu izo contact ziri bujye. Washaka waza ukayemeza kuri email, biterwa na email ufitemo ni zingahe, cyangwa se aho ushaka guhitamo nahawe. Wahitamo external memory, wahitamo internal memory, wahitamo sim card ya mbere, ya kabiri, cyangwa se phone contact. Iyi ni imyanya myinshi baba bari kuduhereza, ariko mwibuke ko ubundi umwanya uba muremure n'uwa email. Turabizi neza hashobora kujyaho n'ibihumbi 5, hashobora kujyaho n'ibihumbi 10 by'amakontakti. Niyo mpamvu email ari ingirakamaro. Buriya abantu baba bayikreye, burya ntabwo ari byiza kuba wakreye email ngo wibagirwe password. Babisaba ngo yandike ahantu, wandike email na password yayo, ubundi aho hantu wabyanditse uhite ubibika. Burya ni ingenzi cyane kuba wagera uko uzakemura ikibazo wowe ubwawe. Iyo wibagiwe rero password burya ni igihombo cyane, ariko niyo mpamvu mbabwira ngo nzabereka n'uburyo ushobora kurikavaringa password mu gihe wayibagiwe. Ni byiza cyane. Hano rero uzaza uhitemo wenda duhitemo nka email ya Afroma TV. Reka duhitemo Afroma TV, wenda dushyireho contact tuzishyire kuri Afroma TV. Tuzaza dukande next. Nidukanda next, bazatubwira ko ya email duhisemo ya Afroma TV niyo email yanjye Afroma TV. Tuzaza tuyitemo. Nituyitamo bazaza batwereke ahantu hameze gutya. Hejuru murabona ahantu hasa nkaho hariho zero selected. Muri kwabona hano hejuru. Impamvu batwereka ko ari zero selected nuko iyo email nta contact n'imwe iriho, ko ahubwo tugiye gukopiya izo contact tukazijyana kuri iyi email ya Afroma TV. Rero ikintu uzaza hano, ushobora kuza ugahitamo wenda contact imwe, ukaza ugakirika kuri contact imwe. Mwashaka ukaza hano muri utu tuzu ugakirika contact yindi bitewe n'umubare runaka ushaka. Ushaka ubushaka abantu bageze mu 10 runaka, ukagenda ubavivura bitewe nuko ushaka kubashyira kuri ya email ari bo bonyine ushaka ko igihe cyari cyo cyose uzabakenera. Noneho hari n'ubundi buryo ushobora kuba ushaka ko abo bantu ushaka kubakopiya bose ngo bashyire kuri iyi email. Dore uzaza ukande hano hejuru
handitse selected, uzaza kandi hano hejuru kuri selected, numara kuhakanda bazahita bakubwira akajambo kameze gutya select all. Ubwo ni uguhitamo nyine contact zose uko zakabaye. Numara kuzihitamo, murabona ko ibintu bihise bihinduka. Hano hejuru iri kuhabona kuri twari dufite zero selected, ariko bahise bakwereka ko ari abantu 560 bavuye kuri ya email imwe dushaka gukuraho abantu. Hari hariho abantu 560. Abantu 560 bose tugiye kuba kopiya tubashyire kuri Afroma TV ya email imwe twari twahisemo. Ikintu rero kizaza uzifashisha kugira ngo nyine zijyeho ni uko uzaza ugakanda kano kajambo aka kanditseho OK mu rurimi rw'amahanga, kanditse OK O na K mu nyuguti nkuru. Uzaza ugakandeho ugakirikeho. Nugakirikaho hari igihe uzikanga ngo ibintu byanjye ko bitari kugenda, ko za contact ubanza bivuyemo, ukibaza ngo ubanza bivuyemo. Ikintu uzakora ni iki, uzajya muri screen hejuru, top screen hejuru, umanure. Numara kumanura bazahita bakwereka ko copying zirimo kugenda zijyaho, za contact ziri kugenda zijyaho. Muri kubibona? Ngira ngo muri kugenda mubibona. Abantu bose bagenda bajyaho. Urabona izi percent mpaka byuzuye 100% abantu bagenda bajyaho. Murakoze cyane rero kudukurikira 5x5. Ngomeza kubifuriza ibihe byiza aho muri hose, akazi keza, kandi mukomeze kunogerwa na gahunda Imana ikomeza kubagirira. Nifuriza ibihe byiza abantu rwose bafite ikibazo, barwaye, abantu rwose Imana ikomeze kubaha kwihangana kandi ikomeze ibafashe mu byo murimo byose. Tuzongera ubutaha. Ciao ciao.